dukomeje rero muvandimwe, ndagira ngo noneho turebe ikindi kintu umuntu ashobora kwibaza, usibye n'uko Kristo yaje akabyakira kandi agakomeza akabyigishiriza mu bityo ni ikimenyetso cy'uko yiringiraga ko Imana ibirinda, kandi Imana yahagaze ubwo Kristo yavaga mu isi. Dushingiye ko Kristo yavuze ngo ibyo nzabana namwe kugeza ku mpera y'ibihe, kugera ku imperuka ibaye, imperuka ikaba itaraba. Intumwa ze zikavuga ko ibyo yazihaye ari byo zitanga. Ndashaka tubanze tumenye, ese ni ibiki koko we Kristo na Pawulo arizo ntumwa turafata umwumwe na Petero ndetse n'abandi biyemerera badashidikanya ko icyo Bibiliya yigisha ari kimwe? Bwa mbere ndashaka umwumve icyo nshaka kuvuga. Reka mere muri Luka 24. Ndashaka kugenda namwe gake bavandimwe, buri muntu agatega amatwi ukamenya ibyo ukina nabyo cyangwa se ibyo wizera agaciro bifite. Ubyizera araba ari byiza kuri we, utabyizera amenye ko ari mu mafuti ye, mu manjwe ye, ariko amenye ko kuri guhari ntahazaho guhungira. Inama nziza no guhindukira ukizera Kristo uko biri muvuga. Njye ndangazwa n'ukuntu isi yose atari abakristo. Umuntu abaho arabibona, ibintu byose biramwiruka ibyo birivuga, urupfu ruramugera amajanja, agahinda, ububabaro uramuzengurutse, urwango, ibyaha byuzuye abantu nawe ubwe birajejeta, ariko uti sindi bwizere, ukishakira impamvu zo kwirimbuza. Kubera iki? Reka turebe Kristo yavuze iki. Luka 24:44. Maze arababwira ati, aya ni amagambo nabwo yababwiraga nyiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri jye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Ibyanditswe kuri njye mu byanditswe byera, muri Zaburi, mu mategeko ya Mose, byaba bitabo 5. Ubwo se Kristo arimo aravuga iki? Arimo aravuga ko ibyo bitabo bihari, ibyanditswe kuri njyewe, ibyo umuhanuzi Yesaya yanditse, Ezekiyeli, Yeremiya. Ariko igitangaza, abajya mu kwitakuma n'iki, uzabona kenshi ari ubusore buri aho ngaho bufite ikibazo cy'amarari yabo, babona Bibiliya itunga urutoki, nyine bene ubu iyo ukomeje kumubwira ngo tuncira urubanza, nta kuri kubaho, ni izihe nyungu afite mu kuba ukuri kutabaho? Yakomeza agakora ibyo ashaka. Bibiliya yaciye iteka ngo impamvu abantu banga Bibiliya, banga ijambo ry'Imana uko riri, ni uko ribabuza ibibi kandi bakunda ibibi. Impamvu umuntu yanga ibyanditswe byera ni nk'impamvu umujura yanga polisi na leta guhuza amaso nabyo. Si uko bidafite akamaro, kuko iyo polisi imutabaye bagiye kumuhitana bisanzwe ari umunyamugizi wa nabi yayishima, ariko ayangira ko imuhiga kugira ngo imubuze amabara ye. Ngiki cyo abantu bangira umunzani wa Bibiliya. Noneho rero Kristo ati byanditswe mu bitabo bya Mose, mu byahanuwe no muri Zaburi, ko nkwiye kuza nkapfa nkazuka ku munsi wa gatatu, nyizera akabarirwa ibyaha. Uyu Petero ati iki? Reka tuhere kuri Pawulo. Mu byakozwe n'intumwa 26, Pawulo avuga ibintu yigishaga ibyo ari byo. Murabyumva bavandimwe, ndagira ngo mutege amatwi neza neza bya bindi byari biri mu kanwa ka Kristo. Icyo nshaka kugura ni ugukura akagozi kabereka ko hari common denominator ya message yigishwaga. Bityo rero biroroshye kumenya ibi bitabo mfite nibyo cyangwa si byo. Mu gihe wumvishe ibyari mu kanwa ka Kristo, Imana 100%, ukumva mu kanwa k'intumwa, ukumva uko babwiye ko abana n'ibyo bagomba kuzigisha. 26, reka nsome mwumve ibyakozwe na 22. Aravuga ngo umurongo wa 22, ariko mbona gutabarwa kwavuye ku Mana, na n'ubu ndacyariho mamiriza aboroheje n'abakomeye. Icyakora ntacyo mvuga keretse ibyo abahanuzi na Mose bavuze ko bizaba. Nta gishyashya mvuga keretse ibyo abahanuzi na Mose bavuze ko bizaba, yuko nabyo arabivuze Kristo atazabura kubabazwa, kandi ko ariwe uzabanza kuzuka no kubwira ubwoko bwacu n'abanyamahanga ubutumwa bw'umucyo. Keretse ibyo Paul arimo aravuga iki? Arimo aravalidating, arimo arahamya ko ibyo bitabo bisanzwe bihari. Ati ibyo nigisha nta gishyashya. Wowe uvuga ute ko uri mu rujijo? Usobanya ute na Kristo, ugasobanya ute n'intumwa, ugasobanya n'abazikurikiranye n'abazikurikiye nyuma yaho? Usobanya ute? Ni gute wanga kwizera uko kuri kandi Kristo yarakwizeye?
uri umunyamakenga menshi rero kurusha umwami w'abami Imana 100%. Oya, ni izindi nyungu zindi waba ufite zigusunikira kuzana ibyo ngibyo. Hari icyo tukivuye intumwa tubona icyo zigishaga. Petero yavuze ngo iki? Petero yaravuze ngo mu rwandiko rwe rwa kabiri, mwumva ukuntu yavuze. Yaravuze ngo dufite ibyahumetswe n'Imana, ngo byatanzwe ku bw'ubushake bw'Imana, ngo muzamugize neza nimubyitaho. Kandi yarabivuga agiye gupfa. Ubwo se murumva bivuze iki bavandimwe? Reka nsome mwumve. Petero wa kabiri igice cya 12. Nicyo gituma nanjye iminsi yose nazagira ubwo nirengagiza kubibutsa ibyo, nubwo musanzwe mubizi, mugakomera mu kuri kuri muri mwe. 14. Kuko nzi yuko igihe cyo kunyagwa ingando yanjye kigiye gusohora vuba, nk'uko umwami wacu Yesu Kristo yamenyesheje. Ariko nzajya ngira umwete kugira ngo nimara gupfa muzabashe guhora mwibuka ibyo iminsi yose. Umugabo agiye gupfa, mbese agiye kubaha umurage. Umva icyo yavuze. Umurongo wa 19. Nyamara rero dufite ijambo rya hano rirusha gukomera, kandi muzamukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuje umwijima. Ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanura uko umuntu wese yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavugaga ku Mana bashoreye n'umwuka wera. Ubwo izindi mpaka ni izihe? Groupe y'intumwa zose ziravuga ziti ukuri dufite ni kumwe, ni nako Kristo yigishaga. Timoteyo gufate uzakwigisha abandi. Ibi byose ndagira ngo bishimangire iki? Bishimangire ko ibyanditswe byera byamye bihari. Murabyumva? Mbese hatagira umuntu uzana urwitwazo. Amateka ahamye ko Kristo yabayeho 2022 nicyo bihamya, hanyuma ibyanditswe byera yigishagamo ngibi turabifite. Nta na kimwe kivuguruza icyo mu itangiriro bavuga kugira ngo byahishwe ni kimwe, ni Kristo, kuza kwe, gupfa kwe, akazuka, gukiza abamwizera, kuzagaruka aje kurangiza amateka y'isi. Hanyuma rero ikibazo gikurikiraho ni iki ngiki, aricyo turi bwibaze mu bwa kabiri. None ko hari abaporoso bafite ibitabo 66, abakatolika bakongeraho ibindi hafi birenga hafi 7, bitandukanira. Izo nizo bita apocrypha books, bya bitabo bya bamwe Siraki. Mwibuke ikintu navuze ngo umwe mu munzani ni ukureba ko ibyo bitabo bitavuguruza ukuri kose kwigishijwe.